Nabibonye. Ibintu nabibonye, wakoze cyane, ndi kugushima yeme, ndi gupfukamanga mana, ndi gukoma n'amashi. Honorable, ngira ngo wamubonye, mukecuru ari kugushima cyane cyane, wakoze cyane, wamwiboneye mbe yabyakiye na Michael arahari, nagiye ndiyo mukecuru. Wakoze cyane, ndi kuguha amashi, mana shimwe yeme, naraye ndi kubyina, ndi gusimbuka. Ariko uramuzi amazina? Uramuzi? Ubiveho. Bamwitaga Paul. Ndamuzi. Paul Nzovu. Nuko nyine ndahazi. Hari ubushyitsi bubaga tutariho. So Kasita we abonye yuko bwagusohoyeho kandi aracabakunda cyane kandi yiteguye gufatikanya namwe, ntabwo azaba asiga inyuma. Wapi. Murabizi nawe. Natwe turi nawe. Murabizi nawe ashaka akaruru k'ubwa MP muri 31. Tuzamufashe nyabona, kuko uyu mugabo Paul Nzovu afite umutima, Paul Nzovu afite umutima gufasha abantu. Mazima ntaho twamutsiba. Paul Nzovu, imigisha y'abakecuru watangiye kuyibona aho uri hose, mukecuru ari kugushima nta bugarukiro. Ndiwe mu rugo, amadirisha ubu ngubu ugenda kujamo, nicyo kintu cyo dufite kuba turi kurebaho tukaranga umukecuru, inzu ye iraterereye kandi pe wakoze cyane, wari kugushima nta bugarukira. Gushima yeme. Iki ni ikintu giye mukobwa yo sindi. Wari kugushima cyane isaha yose, isaha yose garaba gagiyemo nkuko uri kubireba. Dore dore, ngibyo ngibyo ngibyo. Mana kweli. Paul Nzovu woye, Paul woye. Oye. Paul woye, Paul woye. Mukecuru arishimye cyane, honorable wakoze.